Bwamuhaye amashyi ariko. What's up, Kigali? Yeah, man, ladies and gentlemen, make some noise, say yeah! Yeah, man. Yeah. Umva ngugire inama rero, petit frère, iyi saha irabara. Yego. Ufite sangahe? Ntabwo nzi kuyibarisha neza. Yeah, man. Ndashaka aba bantu banza ukabibwira mu mwuga wawe. Yeah, amahoro, muraho neza, murakoma. Ni umuhungu wanyu Pascope ubasuhuza, mbifuriza guhirwa no kugwiza imigisha. Mboneraho no gushimira Gen-Z Comedy Show ifasha twe urubyiruko kureka ibyadukoraho, tugakoresha impano zacu tukiteza imbere. Mbega ibyiza bigaragaza ubudasa bw'abayobozi beza batifuza ko duhezwa mu guteza imbere igihugu. Niyo nyungu, nitwe mbaraga z'igihugu. Yego, nimukomeze umugambi, natwe impano turi nazo, u Rwanda rwacu twese turugire paradizo. Yeah, man. Nibwo Iyo bwiza. ndirimbo yitwa ngo iki? Bavuga ku Rwanda. Yeah. Iyo ndirimbo yitwa ngo iki? Indirimbo niyo gushimira Gen-Z Comedy, kuko kuba ndi hano uno mwanya ni ibintu mfatamo nk'ibya danger, n'inzozi narose kuva kera, kuko merci wankoreye ibyo ntakorewe, bimwe narose nsa n'uwibagiwe, walahi wa rasuru. Kandi ari ubwa mbere duhuye mwa. Ah, wenda buriza, wenda buriza, yeah. Amashyi menshi cyane kuri ni Pascopi. Bisobanuye? Pasco Power, yeah. Ariko nubwo turi abahanzi, tujya tureka nyine, tujya tuvugira iryo zina risobanuye iki? Bo ndabibasobanurira. Ubundi amazina yanjye bwite ni Iganiro Pascal. Eh? Pascal niyo yavuyeho Pasco, noneho P iravuga power, Ah. za mbaraga nkoresha muri hip hop. Mumuhe amashyi menshi cyane, noneho dutemo. Yego. Ndamukanya amashyo ni umuco DJ, DJ, mwiza. Hulo hulo hulo. Indirimbo ngiye kubaririmbira bayita "Ntiduterwa". Ntiduterwa. Indamukanya amashyo ni umuco mwiza wa Kinyarwanda, nawe asenya ibyo twagezeho, inshingano zacu ni ukubirinda. Abatunze mutuze, muryame mubyuke muniyongeze. Abifuza ko twasubira mu marira, agahinda n'imiborogo, igipimo ni ku mutwe. Njye n'igihugu cyanjye twahanye igihango. Abivugisha ubugambo babiba urwango bari mu kaga, bazabaza aba baturanyi, twe baratuzi no mu mahanga. Njyewe rwose ikinshobera niyo babaroze nimwanga, ibanga ry'Abanyarwanda no mu mahanga rirabacanga. Dufite ubumwe, turadadiye, mu bamwikinisha ndarahiye. Abasaza bagiharaniye gabanya imiteto byarabagoye, n'uwagaruye ihumure n'ubumwe mu Rwanda byaramugoye. We papa wanjye, intare batinya, ishema ry'Abanyarwanda, yize urugamba nta kimukanga, twese yaradutoje, ubu ntacyo adukanga, ntacyo, ntacyo, ntacyo. We DJ. Ndamukanya amashyo ni umuco mwiza wa Kinyarwanda, nawe se ibyo twagezeho, inshingano zacu ni ukubirinda. Abatuze mutuze, muryame mubyuke muniyongeze. Abifuza ko twasubira mu marira, agahinda n'imiborogo, igipimo ni ku mutwe. Njye n'igihugu cyanjye twahanye igihango. Abivugisha ubugambo babiba urwango bari mu kaga, bazabaza abaturanyi, twe baratuzi no mu mahanga. Njyewe rwose icyishobera niyo babaroze n'imwanga, ibanga ry'Abanyarwanda no mu mahanga rirabacanga. Dufite ubumwe, turadadiye, mu bamwikinisha ndarahiye. Abasaza bagiharaniye gabanya imiteto byarabagoye, n'uwagaruye ihumure n'ubumwe mu Rwanda byaramugoye. We papa wanjye, intare batinya, ishema ry'Abanyarwanda, yize urugamba ntakimukanga, twese yaradutoje, ubu ntacyo dukanga, ntacyo, ntacyo, ntacyo. We yeah. Ni heza aho tugana ho, ni heza, tukirabona bo kubeshwa, twe turatera ntiduterwa. Hatazagira ukubeshya maze tukaguhabya. Nitukiri insina ngufi, abagenzi bose bacaho urukoma. Dutandukanye na bamwe bizera ko Imana baryama bakagona. Sinabarenganya, bafite amaso ariko ntibabona. Ababeshya ko ari abafana ntuduhenda, abana nibo babona imitungo kamere bagasahura bene gihugu bamanitse imbabura. Ubonye niyo baburara, byibuze igihugu kitavuga intambara. Barashaka kwica gitera ikibimutera, nibo bireba. Bitwaza bene Kanyarwanda biyubatse bari aho bareba. Twemera ko turi abaturanyi, mumenye neza ntituri. Abakeba, iyo umwana yanze inama, kenshi ushaka uburyo ukamwoshya we yama. Ariko muzi impamvu hip hop bayita injyana y'umujinya? Rap uri guseka turebe. Ibyo bintu bivuge uri guseka. Yeah, come to party, harakora wallet. Oya, biriya barakubwira bavugaga. Shu. Biriya bavugaga nyine bikora none Hariya uraseka. Ntabwo waseka. Oya, seka turebe. Kuko Man, ubutumwa ndimo gutanga burimo umujinya. Oya, no gukatira bariya abantu bose banga igihugu cyacu. Oya, ntacyo. Banatwifuriza Ririmba ibibi. y'urukundo uri kurapa, useke turebe. Y'urukundo? Eh. Umukobwa nakunze cyo, ngwino nkukirigite nkubwire uburyo urenze. Eh. Ntabwo byancanze, ni ukuri urahenze, nsekera nanjye nkwemeze. Njyewe mpora ndahira nkukundura udashira mu buzima, ni wowe uzamoza amarira yose. Nagutoye mu bandi chérie, nta wundi utuma ndapfa, ibyishimo bikansaga nkisanga hashashe. Ari wowe niyoroshe, ni wowe shuka yanjye imara imbeho ndyamye. Yi sinjye uzarota tubanye dukundanye nk'abamenyanye ejo. Hiyumvire shu, Imana izaguha ijuru ndebe epfo na ruguru, Watangiye iburyo kurakara, watangiye n'ibumoso, kurakara. nkasanga ari wowe duhuje Watangiye amaraso, kurakara, amaso bro. yawe, inseko n'ingeso Bro, zawe. seka bro. Nasetse, niyo nseko y'ababi. Ariko rero niyo nseko y'ababi, utaza kugira ngo ndaseka amasaro agaseseka, oya. Amashyi menshi cyane kuri Pasco P, ladies and gentlemen. Umva, twagusanga hehe? Ah, kuri YouTube channel ni Pasco P, kuri Facebook naho ni Pasco P, kuri Instagram no kuri TikTok. Ndakeka kuba nageze hano, nageze iwabo w'abantu. Nimusapotinga mwese, igihugu cyose kiramenya. Amashyi menshi cyane kuri Ndabashimiye cyane. Pasco P, ladies and gentlemen. Yeah, man.